Mbonye abandi bana inkwavu babahaye. Ntazibona. Noneho nta n'imbeba ya kizungu cyuye, ubu si ubumaze iki? Iyo tugira Imana bagatanga inkwavu bakurikije imyanya, Reba tuba umwanya ducyuye umuntu ifamu. Tuba ducyuye ifamu. Si imyaka 8 abandi nibo batangiye mu wa mbere primaire. Umunsi utangiye ufite ingano? Imyaka 8 n'igice. Ntabwo nakuriye muri maternelle? Ntese. Ubu wari umuntu wo gucyura amanota wacyuye uno munsi. Oya, ariko nuko yanjye yaje nyuma, yanjye yaje akerewe. Yaje akerewe nyine. Ubonye ngo warebaga ibintu byambayeho, nanjye ngo ndaje nje gushinara, nje gushinara uko hejuru y'umwana, umwana atunga. Mu wa gatanu primaire. Mbonye abandi bana inkwavu babahaye. Ntazibona. Noneho nta n'imbeba ya kizungu cyuye, ubu si ubumaze iki? Ariko papa nyine impamvu nuko buriya natangiye nkere. Watangiye utinze, watangiye ukiri, wagira ngo utangire ryari? Wenda mfite nk'imyaka 4 cyangwa 5. Ubu se byari kukumarira iki? Ntabwo ubwenge bwawe bwarangije gucurama. Noneho wagira ngo mbucurukure. Oya, ariko ntawe wabibonye ni ukubera wanjye. Ariko papa buriya reka nkwereke, iyo tugira Imana bagatanga inkwavu bakurikije imyanya, Reba tuba umwanya ducyuye umuntu ifamu. Tuba ducyuye ifamu. Uwa mbere bakamuha urukwavu rumwe, uwa kabiri akamuha ebyiri, uwa gatatu bakamuha eshatu, uwa kane bakamuha enye, mpaka gutyo. Kuko njye mbaye wa 35 mu banyeshuri 36, tuba ducyuye ifamu y'inkwavu 35. Yego ye. Se si? Ubu si uwa mbere bamuhembye inkwavu zingahe? Bamuhaye inkwavu, urukwavu rumwe, bamuha na jesitere ebyiri. Aje nyine. Se si? None ubu nawe ndaje ndashiramye ngo ngiye guhagarara imbere y'umwana, umwana atungana, si ubura ubwanwa gusa. Urumva ijwi ukuntu warinye wiga mu wa gatandatu, mu wa gatanu primaire. Mwese hari iki? Mwese si we wanangije nyuma? Arangije nyuma, nyuma yo gutangiza nyuma se kuki utize? Ariko papa witegereje neza warebye. Narebye nyine kubera ko uri igicucu. Wabonye abandi babyeyi bize neza imodoka bajemo, noneho utashye n'amaguru. Wagira ngo ngende n'amaboko ndi kumangamanga. Na nyine ko abandi babyeyi bize neza baje n'imodoka. Wihakane siko nkaho turi mu byago, tembera dutahe. Ariko turataha ntacyo bitwaye. Ngo nanjye ndariha, ndarihira, ndarihira ngayo kurya saa sita nayatanze, si nk'ibihumbi 3 urira hariya ku kigo, uyobe icyiciro turimo cya mbere cy'ubudehe. Uzongera ungire ikindi kintu wongera Ariko kunsaba. nkubaza, wabonye abandi babyeyi bize neza imodoka bajemo? Ibakurikiza imodoka. Kamugi. Kamugi. Yigize Kamugi we. Kamugi. Ngo ntashaka kwishyura inzu y'abandi we. Kamugi. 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 Kamugi.